Imana ishimwe, turashimira Imana cyane duhaye umwanya. Imana ihabwe icyubahiro. Abakunzi b'ijambo ry'Imana mwese tubahaye ikaze muri uyu mwanya. Nitwa Vedaste, muvuga mutumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bisanzwe. Ndagira ngo tubaze dusenge Imana, tuganire ku magambo y'Imana Imana yashyize ku mutima. Ndatekereza ko hari ikintu Imana iri bukora uyu munsi kidasanzwe mu buzima bwawe kubera ijambo ry'Imana. Imana ishobora byose, Imana ifite imbaraga n'ubutware n'ubushobozi. Twongeye kuguha ikaze muri uyu mwanya, tukwinginga kugira ngo uzudushyikire muri iri jambo ryawe. Ibihe byinshi twagiye tukubona ukorana natwe, uvugana natwe, tubona ishurirwa ridasanzwe riturutse mu ijambo ryawe. Turakunyize kugira ngo wongere ubane natwe muri aka kanya. Turahesha umugisha umuntu wese ukurikira ubutumwa bwiza, kugira ngo habeho impinduka mu izina rya Yesu, kandi Mwuka Wera akora imirimo idasanzwe mu mitima y'abantu benshi bakurikira iri jambo. Izina ryo ni ntabwo icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Reka twifashishe ijambo ry'Imana, dusoma mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka, ibice byaho 12, turahera ku murongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uravuga ngo twe gutinya abantu. Muri icyo gihe abantu ibihumbi byinshi bateranira aho ari, ndetse bigeza aho bakandagirana. Nuko abwira abigishwa bati, manze mwirinde umusemburo w'abafarisayo ari wo buryarya, kuko ari nta cyatwikiriwe kitazatwikururwa, cyangwa icyahishwe kitazamenyekana. Kuko ibyo mwavugiye nuko ibyo mwavugiye mu mwijima byose bizumvikanira mu mucyo, n'icyo mwongoreraniye mu mazu imbere kizavugirwa hejuru yayo. Kandi ndababwira mwebwe inshuti zanjye, ntimugatinye abica umubiri hanyuma ntibagire ikindi babatwara, ahubwo ndabereka uwo mukwiriye gutinya. Mutinye umara kwica umuntu agashobora kumujugunya muri Gehinomu. Ni koko ndababwira abari we mutinya. Mbese ibishwi bitanu ntibigura amakuta abiri, nyamara nta na kimwe muri byo kibagirana mu maso y'Imana, ndetse n'umusatsi wo ku mitwe yanyu wose warabazwe. Ntimubatinye rero, kuko muruta ibishwi byinshi. Imana ishimwe. Aya magambo niyo tugiye kuganira ari mu butumwa bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Luka, ibice 12, ku murongo wa mbere kugeza nko ku murongo wa 7, niho tugarukiye. Ndagira ngo tuyaganire. Ni amagambo Imana yashyize ku mutima, ni amagambo afite insanganyamatsiko ivuga ngo Yesu amenya umutima umushaka mu bihumbi byinshi by'abantu. Yesu abasha kumenya umutima w'umushaka mu bihumbi byinshi by'abantu. Imana itugirire neza. Nk'uko tubisomye muri izi nkuru tumaze gusoma, ni ikiganiro Yesu yararimo agirana n'abantu. Tubonamo abantu benshi, tukabonamo abigishwa be n'abandi bantu benshi bari bamugose, yararimo ababwiriza ubutumwa bwiza. Imana itugirire neza. Usomye ijambo ry'Imana, kuva Yesu yatangira umurimo w'ivuga butumwa mu isi, yajyaga agira abantu benshi bamukurikira mu nzira agenda, akagira abamushagara, akagenda akagira abamwirukanka inyuma, akagira abamukurikiye. Hari ibyiciro rero byinshi by'abantu byajyaga biza kuri Yesu, bitandukanye. Imana itugirire neza cyane. Hari abajyaga bakurikira Yesu kubera ibibazo bitandukanye, bakaza bimwiruka inyuma bumvise ko atambutse, akaba ufite uburwayi, akavuga ngo ngiye kumukurikira kugira ngo abashe kunkiza uburwayi. Hari ababaga bafite ibibazo byinshi bitandukanye, bakaza baje kumushaka. Hari n'abamukurikiraga mu kigari, bakumva ko atambutse, bakavuga ngo reka tumukurikire, tugende twumve twirebere. Hari abantu bakunda kirabaye, bakunda kuba mu bintu by'akavuyo kugira ngo bamenye amakuru. Rero n'abo bantu nabo babaga bari muri abo bantu, bakumva atambutse nabo bakirukanka bakamukurikira, ariko mu by'ukuri nta mpamvu ifatika ituma bajya gushaka Yesu. Imana itugirire neza cyane. Hari n'abandi bantu rero bakurikiraga Yesu kuko bamukeneye, bakeneye kumva ijambo ry'Imana, bakeneye kumva ibimuvamo bibasha kubakomeza, bafite inzara n'inyota yo gushaka kumwumva, bafite inzara n'inyota byo gushaka kumva ijambo ry'Imana, bashaka kugira aho bava mu byo gumuka naho bagera. Imana itugirire neza. Hakabamo n'abandi bantu bamukurikiraga barimo abafarisayo, nk'uko twabasomye, bamukurikiraga bakamugenda inyuma kugira ngo bamutegere mu magambo avuga, bumve uko avuga,
bumve uko agenda, bumve amagambo avuga, kugira ngo bamutegere mu byo avuga, kuko bari bafite gahunda ikomeye yo kuzamugirira nabi, yo kuzamwica, ariko bigasaba ko babanza kureba kumushakaho impamvu, kugira ngo bazabone ibyo bajyana mu rukiko nk'ibirego, babihindura impamvu ituma babasha kumwica. Imana itugirire neza. Abo bantu bose babaga bari kumwe na Yesu, babaga bari muri icyo gifunge cy'abantu. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo muri icyo gihe Yesu arimo agenda, arimo yigisha, ngo ibihumbi byinshi by'abantu biteraniraho hari, ndetse bigeza naho bakandagirana. Imana itugirire neza cyane. Nk'uko mvuze ibyo byiciro byose by'abantu, ari abamushaka kubwo ibibazo barwaye bashaka gukira, ari abaza muri kirabaye mu kigare, ari abaza kumushaka kugira ngo bamuboneho impamvu, ari abaza mu buryo muri ibyo byiciro byose. Wowe witegereje ntabwo ushobora kubatandukanya, kuko bose ubona bagenda. Ariko Yesu ubwe abasha kumenya cyangwa abasha gutandukanya umutima umushaka muri bo, abasha kumenya umushaka n'utamushaka. Yesu we yabitegereje abasha kubatandukanya. Wowe ntabwo ushobora kubareba ngo ubamenye. Imana itugire neza cyane. Wigiye mu rusengero ugasanga abantu basenga, ntabwo ushobora kumenya, ubona abantu bose basenga, ntiwavuga ngo uyu muntu arimo gusenga by'ukuri. Ntabwo wavuga ngo uyu muntu arimo gusenga atera waraza. Ntabonye abantu barimo basirimba mu rusengero. Ntabwo wavuga ngo uyu muntu uri gusirimba ari kunezeza Imana, afite umutima unejeje Imana, uyu nguyu ntanejeje Imana. Ibyo ni ibintu udashobora gupfa kumenya keretse Imana iguhishuriye uwo muntu. Ariko Imana itabiguhishuriye ntiwashobora kubimenya. Ariko ndashimira Yesu we ko yitegereza mu iteraniro, akareba mu bihumbi byinshi by'abantu, akareba mu bantu benshi batura amaturo, akareba abantu benshi bamushagaye baza guhimbaza bafite za Bibiliya, akareba abantu benshi baza gusenga bazanye amaturo y'ibyacumi, akabona abantu benshi bakora imirimo myinshi itandukanye ya kidiyakoni, akabona abashumba benshi bashumba itorero. Abo ngaba ajya abasha kubitegereza akamenya ngo uyu muntu afite umutima ushaka, uyu muntu afite umutima untunganiye, akamenya n'abamuryarya, abo bose ajya abasha kubamenya. Imana yo mu ijuru iturengere kandi dutabare. Rero ijambo ry'Imana ritubwiye ngo iki? Muri abo bantu bose bari bateraniye aho ngaho, harimo abantu benshi batandukanye. Hari abaje gushaka inkuru. Uzi ko hari abantu benshi baba bashaka kumenya amakuru, agashaka kumenya inkuru zigezweho, agashaka kumenya ibyabaye muri karitsiye. Ari umwanditsi umwe wigeze yandika avuga ku banyamazimwe, aravuga ngo abanyamazimwe, ngo abantu bagira amazimwe, ngo ikintu kibaranga cya mbere ngo ntago bajya baregama mu rugo. Imana itugirire neza. Ngo bahora bagenda, bahora bitabira ngo udusoko turema buri munsi, ngo kandi utwo dusoko ntabwo tuba twajemo ibindi bintu, ahubwo tuba twajemo abanyamazimwe. Rero ngo bagahora aho ngaho bashakisha. Umuntu akava aha ngaha agatega imodoka akajya Gisenyi akajya Rusumo, nta kindi kintu kimujyanye, agiye gushakayo inkuru. Kandi si umunyamakuru, si binahemberwa, ahubwo ni umunyamazimwe, aragira ngo abone ibyo azajya kuvuga, aze yongeraho n'ibindi ashyushya inkuru. Rero muri abo bantu babaga bashagira Yesu, muri abo bose babaga barimo abanyamazimwe, abaje kwirebera ibirori, abaje kureba ibyo byose, ariko Yesu yabitegereza akabamenya. Nkuko rero nari mbivuze, no mu rusengero uyu munsi wa none, no mu gakiza niko bimeze, no mu gukizwa kwacu. Abantu benshi tuvuga ko dusenga, tuvuga ko turirimba, ubonye abantu bahimbaza, ubonye abavuga butumwa babwiriza, ntabwo wamenya gutandukanya umuvuga butumwa w'ukuri n'utari ukuri. Ubonye abahanuzi bahanura, ntiwabasha gutandukanya umuhanuzi w'ukuri n'utari ukuri, kuko nabo tuvuga ngo ni ab'ibinyoma, ni aba Satani, nabo bajya babasha guhanura, bajya babasha kuvuga n'abapfumu, hari abavuga ibintu bikaba. Imana itugirire neza. Ibyo rero ntabwo washobora kubimenya, ntabwo washobora kubitandukanya, ariko Imana yo mu ijuru ishobora byose. Imana yaremye isi n'ijuru, Imana igenzura imitima. Niko Dawidi yavuze ngo Uwiteka ni Imana ibasha kugenzura imitima yose ikayimenya, ijya ibasha kubimenya kandi ikabisobanukirwa. Imana itugire neza. Niyo mpamvu umuntu umwe mwegeze avuga ngo kimwe mu bintu bizatangaza abantu ku munsi w'imperuka, ngo uzatangazwa no kubona umuntu utatekerezaga ko ageze mu ijuru umusangayo. Umuntu wumvaga ko ari umupagane, umuntu wumvaga ko ari mu badashobora kugera mu bwami bw'Imana, kimwe mu bintu bizagutangaza ugeze mu ijuru ni uko uzamusanga ari mu ijuru nawe. Ikindi kintu kizatangaza abantu ni uko umuntu watekerezaga ko azajya mu ijuru akora imirimo myiza y'itorero, yitanga, afasha abantu, ikizagutangaza ni uko uzasanga
atari mu bantu babashije kujya mu ijuru. Imana itugire neza. Rero igikomeye ni iki? Igikomeye si ukuririmba, igikomeye si ugufasha, ni byiza, ahubwo igikomeye ni impamvu yatumye ubikora. Kuririmba si cyo gikomeye, ahubwo impamvu ituma uririmba ni iyi. Kubwiriza urabwiriza, ariko impamvu ituma ubwiriza ni iyi. Iyo ngiyo ni yireba. Wenda ushobora kuba uzamuka imisozi, ukajya gusenga, ugafasha imfubyi n'abapfakazi, ukitabira za nibature, ukaboneka mu byumba by'amasengesho, ugakora ibintu byose, ugahanagura intebe zo mu rusengero, ukabana neza. Ariko impamvu ituma ubikora ni iyi. Kuko abantu bashobora no kukubona bakagushima, ariko Yesu we witegereza umutima areba impamvu ituma ubikora. Ndagira ngo ramwe leta afite uganira uyu munsi. Mbese we ntabwo waba uri muri bya bihumbi byinshi by'abantu bibyiga Yesu binamukandagira, ariko yakwitegereza yaraba impamvu ituma umubyiga, yaraba impamvu ituma usenga, agasanga ntabwo ari impamvu ifatika, agasanga ni ntubita kuri ni mu kigare, ntabasha no kukumenya imirimo yawe ntigira aho yandikwa. Imana itugire neza cyane kandi Imana idufashe. Bibiliya itwereka ko Yesu ajya abasha kumenya byose akabisobanukirwa. Yesu rero ngo arangije abwira abigishwa mu bw'iryo teraniro ryari mushagaye, abantu barimo bakandagirana, abantu barimo bamubyiga, abantu barimo bagwirirana. Imana itugirire neza. Ngo Yesu arabwira ngo bene data, nshuti zanjye, bigishwa, ntimukangwe n'iri teraniro ry'aba bantu batugose, bose ntabwo ariko bafite inzara n'inyota byo kunshaka. Imana itugirire neza. Ngo igihe kimwe Yesu yigeze agenda arimo abwiriza ubutumwa, ngo ahura n'abantu benshi cyane, ngo bamwirukaho, ngo baza bahagira, ngo mwigisha, ngo twagushatse, ngo twambutse amazi, ngo twageze furiya, ngo n'ahandi ejo wari uri mu materaniro handi twakoreye igiterane, naho twahageze turakura, baravuga ngo twari twakuze, ngo none tugize amahirwe turakubona. Ariko Yesu kuko yitegereza mu mitima, ngo arangije aravuga ngo ndababwiza ukuri yuko igituma mwahagira uyu munsi mushaka, ntabwo ari uko mufite inzara n'inyota byo kuba imbere yanjye, ntabwo ari uko mushaka kumva ijambo ryanjye, ahubwo ni ya mitsima mwariye ejo, ejo narabagaburiye mutaha muhaze, none uyu munsi mugarutse kongera gushaka imitsima. Imana itugiriye neza. Rero Yesu azaba amushaka. Yesu azi niba umushaka kugira ngo ubone urubyaro, azi niba umushaka kugira ngo ubone akazi cyangwa ubone promosiyo, ariko azi n'imitima imushaka by'ukuri kugira ngo ihabwe imbaraga, kugira ngo yumve ijambo rye, kugira ngo ibashe gukomeza urugendo. Ibyo byose Yesu ajya abasha kubimenya. Ngo nuko rero Yesu araranganya amaso muri iryo teraniro. Imana itugire neza. Yesu ndamukunda. Ngo abwira abigishwa, abwira ngo icya mbere muri iri teraniro harimo abantu bita abafarisayo. Arabwira ngo bigishwa, mwirinde umusemburo w'abafarisayo hariwo buryarya. Nubwo mubona babyigana nk'abandi, nubwo mubona bari muri riteraniro, nubwo mubona babyigana nk'abashaka kunyumva, ariko ntabwo bafite inzara n'inyota byo kunshaka, ntabwo muri bo bafitemo ishaka ryo kumva ijambo ryanjye. Bari mu iteraniro mwebwe ntimwabamenye, ariko njyewe urondora imitima nkayimenya. Aba bafarisayo nta cyiza badushakira. Mbese abafarisayo ni abantu bameze bate? Usomye amateka y'abafarisayo bivuga ko abafarisayo ubundi bari abantu b'umutwe wa politiki, ariko b'abayobozi none bayoboye itorero cyangwa se idini rya Kiyuda. Imana itugirire neza. Rero umumaro wabo akaba ari uwuhe? Bari bashinzwe kwigisha abantu amategeko ya Mose bakayasobanura. Nusoma amateka y'abantu ngo bahoraga mu nzira no mu maguriro bigisha abantu amategeko ya Mose. Imana itugire neza. Ngo kandi aya mategeko bayandikaga ku mpapuro, ngo bakazambara ku makanzu yabo, aho banyuze mu nzira hose umuntu agenda ayasoma. Imana itugire neza cyane. Ngo nuko bagahora mu maguriro, bagahora mu masinagogi, basobanura amategeko ya Mose. Ariko ikintu gikomeye cy'abafarisayo, ngo bagiraga ikibazo gikomeye, ngo bakundaga kwishyira hejuru. Bari abantu bishyiraga hejuru cyane babibone, ngo bahoraga ngo mu birori, ahantu hose habaga habaye ibirori, ngo nta handi wabasangaga, ngo bakundaga kwicazwa mu myanya y'imbere, mu myanya y'icyubahiro. Bari abantu bashaka kwigaragaza, bari abantu bashaka kwibonekeza. Imana itugiriye neza cyane. Ngo bakundaga guhagarara imbere y'abantu, ngo kandi ngo bakundaga kuramukirizwa mu maguriro, bagashaka ko abantu bose bapfukamira ngo basuhuza, ngo mwigisha, babita barabi. Ariko Yesu abwira abigishwa, abwira ngo mwebwe ntimuzakunde kwitwa barabi, ntimuzakunde ko abantu babita abantu bakomeye, ahubwo mwebwe mugaragara nk'abakomeye, mumere nk'aboroheje.
Imana itugire neza. Bera abafarisayo bagiraga ikintu cyo kwiyemera no kwishyira hejuru. Kandi reka nkubwire inshuti yanjye, niba ugira ikintu cyo kwishyira, kimwe mu bintu biranga umukristo wamenye Kristo wakiriye Yesu akakira impano y'umwuka wera, ni ikintu bita guca bugufi. Kuko na Yesu twakurikiriye databuja, kimwe mu bintu byamuranze ni uguca bugufi. Yabanaga n'aboroheje. Imana itugire neza cyane. Rero kwishyira hejuru ni intambwe ikomeye uburi kugera ikirenge mu cya Satani. Kuko bimwe mu bintu byatumye Satani amanurwa mu ijuru ni ukwishyira hejuru. Igihe rero uzabona uvuga kukijwe ariko ukaba ukishyira hejuru, wirata amashuri, wirata ubwenge bwawe, wirata kuri umuntu ukomeye, wirata n'ibindi byinshi umuntu ashobora kwirata, icyo gihe niwo uzaba urimo kwishyira hejuru. Uzaba uri gushyira hejuru Imana, uzaba urimo kugera ikirenge mu cya Satani. Kuko Satani nawe kimwe mu bintu byamumanuye mu ijuru ni ukwishyira hejuru. Rero aba bafarisayo bishyiraga hejuru bakiyemera ngo bagahora basobanura amategeko ya Mose. Imana itugire neza cyane. Ariko noneho ikibazo cyari gikomeye, nigeze nsoma ijambo ry'Imana muri Yohana ibice bitatu, hatubwira inkuru z'umugabo bita Nikodemu, nawe yari umwe muri aba bagabo b'abafarisayo, ngo yari umwigishamategeko. Ariko ahuye na Yesu amutera ingingo, aramubwira ngo umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka ntashobora kwinjira mu bwami bw'Imana. Aramubwira ngo nutavuka ubwa kabiri ntuzinjira mu bwami bw'Imana. Nikodemu aravuga ngo ibyo bishoboka bite? Ko ndi umwigisha amategeko, ko nigisha Abisiraheli ibintu uko mbizi mu mategeko ya Mose, ko ntigeze mbibona. Ni ukuvuga ngo nubwo amategeko bayigishaga ariko ntabwo bahishurirwaga ibiyanditsemo. Imana itugire neza cyane. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira mu byakozwe n'umwe ngo kimwe mu bintu byatumye babamba Yesu ku musaraba, Pilato akavuga ngo ari Baraba na Yesu tubohore nde, bagashega bakavuga ngo utubohorere Baraba, Yesu wiyita umwami w'Abayuda, ngo umubambe ku musaraba. Ngo icyatumye bahitamo kumubamba ni uko batigeze bahishurirwa amagambo yahoraga asomwa ku masabato. Imana itugire neza. Bahoraga bigisha amategeko ariko ntibamenye ibihishe muri ayo mategeko, ntibamenye ko harimo Yesu Kristo. Ngo nicyo cyatumye bamubamba ku musaraba, bagahitamo kumucira urubanza rwo gupfa ni uko batigeze bahishurirwa amategeko yahoraga asomwa ku isabato. Kuko buri sabato bajyaga mu rusengero gusenga, amategeko bakayabasomera, ndetse n'umwana wavukaga barayamwigishaga akamenya kuyatondagura mu mutwe, naho ubwabo bakamenya kuyavuga batanayasomyera bagiyemo, ariko ntibahishurirwe icyari kiri muri ayo mategeko. Imana iturengere. Ijambo ry'Imana ikavuga ngo iyo ibya Yesu byasomwaga mu isezerano rya kera, ngo kuri bo ngo imitima yabo ntiyahishurirwaga Kristo, ngo ahubwo hari ikintu bita inyegamo cyahoraga ku mitima yabo, ngo kigatuma batabasha guhishurirwa Kristo. Ariko impamvu ni iyihe? Ni uko batari barigeze bakira Yesu Kristo ngo bamwakire. Kuko ngo iyo wakire Yesu Kristo, ya nyegamo yabaga ku mutima wawe, cya gihu cyatuma utamuhishurirwa gihita gikurwaho. Imana iturengere. Rero aba bafarisayo bari baranze kwakira Yesu, bari baranze kumwemera. Imana itugiriye neza cyane. Bari baranze kumwiza, yababwira ibyo kuzuka akababwira ngo bakamubwira ngo ntibishoboka, nta muntu upfa ngo narangiza azuke, ibyo ntibishoboka. Imana iturengere. Kuko batamwemereye ngo bace bugufi abigishe mwuka w'Imana bahishurire Kristo. Ntabwo uzahishurirwa ibintu by'Imana, ntuzahishurirwa iyi Mana, ntuzagira umwuka wo guca bugufi utaremerana Yesu Kristo ngo ature mu buzima bwawe. Imana iturengere. Yesu rero avuga kuri abafarisayo, aravuga ngo muzabona ishyano nk'abafarisayo, kuko mukunda kuramukirizwa mu maguriro. Muzabona ishyano nk'abafarisayo, kuko mukunda kwitwa barabi. Muzabona ishyano nk'abafarisayo, kuko muzererezwa mu midugudu no kugira umuntu umwe kugira ngo muhindure, nyamara mwamuhindura ibihumbi byinshi by'abantu bikinjira gehinomu. Aravuga ngo ikindi, muzabona ishyano nk'abafarisayo mwe, ngo kwera yuko mwugarura ubwami bw'Imana, ngo mukabuza abinjira kwinjira, namwe ubwanyu ntimwinjire. Ababwira ijambo rikomeye, aravuga ngo mumeze nk'ibikombe byogeje inyuma ariko imbere bisa nabi. Ikindi ngo mumeze nk'ibituro bisize ingwa ariko imbere bimeze nabi. Imana iturengere cyane. Imana iturinde kuba abafarisayo. N'uyu munsi wa none tuvugana, ushobora kuneza amatwi ariko uri umufarisayo. Amateraniro yo ku cyumweru ukayitabira, ayo mu mibyizi ukayitabira, za nibaturo ukazitabira, ibintu byose ukabyitabira, icya cumi n'amaturo ukabyitabira ukabikora, ariko uri umufarisayo.
utarigeze wakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, utarugeze wakira Yesu Kristo ngo agire ibintu yica yice kamere muri wowe. Imana itugirire neza cyane. Yesu yarabwira abigishwa, arabwira ngo aba bantu mubirinde, kubera yuko Yesu ajya abasha kumenya umutima w'umushaka mu bihumbi byinshi by'abantu. Nshuti, reka nkubwire, wavuga ngo Imana yaragutaye, wavuga ngo Imana ntabwo inzi, wavuga ngo wenda Imana ntimbona, wavuga ufite impamvu nyinshi zitandukana, reka nkubwire ngo Imana yo mu ijuru irakuzi. Ndetse ijambo ry'Imana twasomye ryatubwiye ngo ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yanyu yarabazwe. Imana iturengere. Umuntu ntiyakumenya, umushumba ntiyakumenya, njyewe sinakumenya, ariko Imana yakuremye irakuzi kandi iragusobanukiwe. Imana iturengere cyane. Yigeze ahitegereza umunsi umwe, yitegereza ngo mu iteraniro ageze i Yeriko, umugabo bita Zakayi ngo arimo abyigana mu bantu, agenda ahatana ngo nuko ngo ashaka kureba. Zakayo yari umunyabyaha, ariko afite umutima wo gushaka Yesu, ashaka kubona Yesu, ashaka ko Yesu yahindura ubuzima bwe. Uyu nguyu yakaga imisoro, yari umukoresha w'ikoro mukuru, ariko yemera gufunga ibiro bye ajya gushaka Yesu. Ngo ageze mu bantu abona ntabasha kumubona, biba ngombwa ko yurira igiti. Yesu amwitegereje umutima warawumenya, aravuga ngo Zakayo ururuka, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yesu arangije ngo ataha kwa Zakayo uwo munsi, agakiza agataha mu rugo rwa Zakayo. Zakayo arakizwa, abo yambuye bose arabariha. Imana itugirire neza. Rero Imana irakuzi, niba uyikiranukira humura, niba uyubaha humura. Imana irakuzi. Yaravuze ngo muzanyubakira inzu ki, muri Yesaya 66:6. Iravuga ngo mbese muzanyubakira inzu ki, aho nzaruhukira azaba ari hantu ki. Aravuga ngo kuko kuboko kwanjye ariko kwabiremye. Aravuga ngo ariko umuntu nitaho ni umukene ufite umutima umenetse aganisha umushyitsi n'ijambo ryanjye. Igitangaje, iyi Imana yaravuze ngo ijuru n'intebe yanjye, isi n'intebe birenge byanjye. Ariko iravuga ngo umuntu yitaho. Imana ishimwe cyane. Imana isi n'intebe y'ibirenge byanjye, ijuru n'intebe yayo. Bivuze ngo nta hantu wabasha kuyikwiza, nta hantu yabasha gukwirwa. Ni Imana ndende, ni Imana ngari, ni Imana ifite imbaraga birenze kubitekereza. Ariko igitangaje, umutima uciye bugufi, umutima uyimenekeye, ijya ibasha kuwinjiramo, ikawuturamo, ikawubamo. Haleluya. Niyo mpamvu uzabona umuntu ari umwana muto, ari umusore, ukabona arakora imirimo myiza, ukabona aririnda ibyaha, ukabona arinda ibintu by'inzaduka, ukabona arihesha agaciro. Wamureba ukavuga ngo uyu muntu arimo Imana. Wabona umukecuru ukavuga ngo uyu mukecuru ntabwo ameze nk'aba bakecuru w'iki gihe, arimo umwuka w'Imana. Ni ukubera iki? Yakinguye umutima we, umutima uca bugufi unezeza Imana, irangije irazituramo. Imana iturengere. Ndakwifuriza uyu munsi wa none ko waca bugufi, ukemerera Imana igatura mu mutima wawe, ukemerera Imana ikayobora ubuzima bwawe. Imana iturengere. Kuko ijambo ryaramwe ngo icyabyawe n'Imana cyose kinesha iby'isi. Ntabwo ushobora kunesha ubusambanyi utakiriye Imana muri wowe ngo igushoboze. Pawulo yaravuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ntabwo ushobora kunesha ibishuko biri muri iyi si utarakiriye Yesu, kuko wowe ubwawe ntiwanesha ibyaha, ntiwanesha ubusambanyi, ntiwanesha ubujura, ntiwanesha inzangano. Ariko Kristo uri muri wowe, Kristo nakiriye muri njye, niwe ushoboza kunesha. Imana iturengere. Ndagira ngo umwakire ntuzicuza, ndagira ngo umwakire azahindura ubuzima bwawe n'imibereho yawe. Imana iturengere kandi Imana itugirire neza. Ngo Yesu, dukomeze rya jambo ryacu, ngo Yesu abwira abigishwa, arabwira ngo iki ni igihe gikomeye mugomba gushirika ubwoba, iki ni igihe gikomeye mugomba gukomera, kuko igihe kirageze. Ejo bundi mu minsi mikeya ndaba ntanzwe mpfe ku musaraba, ariko mugomba gushirika ubwoba. Arababwira ngo ibyo mwavugiye mu mwijima, igihe kirageze kugira ngo mubivugire mu mucyo. Aravuga ngo ibyo mwavugiye mu rwongorerano, igihe kirageze kugira ngo mubivugire ku karubanda. Yababwiraga iki? Ko igihe kigiye kuza bagiye guhamya Imana, harimo abakomeza bakomeza imitima. Arababwira ngo kandi ndababwira mwebwe nshuti zanjye, ntimugatinya bica umubiri batabasha kwica ubugingo. Imana iturengere cyane. Yari arimo ababwira iki? Ababwira ngo ejo bundi ibi ngibi mwagiyemo, ejo bundi bazabica babampura, ejo bundi benshi bazabakubita babampura. Nusoma abigishwa, iyi nyigisho yaragira bacengera, barangije bayigenderamo. Benshi muri bo babasha kujya mu mavuta, amavuta arimo kubira, bakavuga ngo ntibihakane Kristo, ariko banga kwihakana Kristo.
Mani turengere. Benshi bagiye bakuraho uruhu, bakazana icyuma, bagakuraho uruhu, bakambwira ngo nanuntu nihakana Kristo, akaba ngo sinakwihakana umwami wanjye. Mani turengere cyane. Kuko bari barahishuriye ko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Mani turengere. Ubuzima bw'umukristo ntibuzarangirira hano mu isi. Umuntu ntakagutera ubwoba ngo akubwire ngo ndakwica. Akubwira ngo ubuzima bwawe ndabushyira wiherezo. Mani turengere. Yesu arambwira ngo ntimugatinye abica umubiri. Batabasha kwica ubugingo. Aravuga ngo ahubwo ndabere kuwo mukwiriye gutinya. Mutinye umara kwica umubiri. Yarangiza akica n'ubugingo akabishyira muri Gehenomu. Uzi ko abantu batinya abantu. Umuntu agatinya umuntu. Akajya gushaka ikibwa akakizana akagishyira mu gipangu kizajya kimoka. Kugira ngo umujura nazajya aje kwiba cyangwa aje kwica abari mu nzu. Ikibwa kimoke akanika ku gipangu ngo hano hari imbwa iryana cyane. Kubwo gutinya umuntu. Agashyiraho umuriro w'amashanyarazi ku gipangu. Kubwo gutinya umuntu. Ariko amubwira ngo tinya Imana. Ntayitinye. Ntatinye icyaha. Mani turengere. Uzi ko abantu basigaye uzi ko abantu babona imvura iguye bakirukanka biruka bajya kugama ariko wamubwira guhunga icyaha ntagihunge. Imana turengere kandi Imana dutabare kandi Imana dushoboze. Uko duhunga imvura iguye aba ariko duhunga ibyaha. Yosefu yarirukansa arahunga ahunga ibyaha. Imana itugiriye neza cyane. Umuntu akumva igihunyira kivuze hejuru mu giti, akavuze induru ngo noneho ndapfuye, akajya guhamagara abapasiteri, ngo mundandikeho ibiganza ngo ngiye gupfa, ngo numvise igihunyira kivuga hejuru yanjye, ngo kandi ngo yo kivuze ngo umuntu abagiye gupfa. Reka mubwire inshuti yanjye, niba warakiriye Yesu Kristo, niba warakiriye Imana muri wowe, ntabwo ukwiriye guterwa ubwoba n'ibyo ngibyo. Kuko n'iminsi yawe yo kubaho kwawe iri mu kiganza cy'Imana. Nta kintu na kimwe gifite ububasha ku buzima bwawe. Niba warakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ntabwo ukwiriye gutinya ngo umuserebanye ngunguyeho we, ngo mbonye umuserebanye ngunguyeho, ibintu bigacika. Mana itugiriye neza cyane. Ariko Yesu arambwira ngo ntimugatinye abica umubiri badashobora kwica ubugingo. Reka nkubwire utinye Imana aho gutinya abantu. Mana iturengere cyane. Umuntu wigeze yambwira umwe aravuga ngo nubwo ugiye gukora ubukwe ariko ubukwe bwawe ntibuzaba, nibuzaba, nibuba nzaba ntazi kuroga. Ariko bwarabaye mu izina rya Yesu Kristo. Yo mvuga ngo ayi wowe ngo bavuze yuko ngo nzapfa narangiza nkagira ubwo. Barongera ngo naramukabyaye ngo nzaba ntazi kuroga. Reka nkubwire turabyara kandi bazi kuroga, turakora akazi kandi bazi kuroga. Mani turengere, tukabaho imyaka myinshi kandi bazi kuroga, atari nuko baretse kuturoga, tukabaho batabishaka ariko tukabaho. Bakavuga ngo ntituzamara iminsi ariko Imana ikaduha imyaka. Bakavuga ngo ntuzamara uyu mwaka, wajya ari imbere y'Imana ikakubwira ngo uzarama, bakakubwira ngo nta gihe ufite ku isi. Imana wajya ari imbere y'Imana kuko Imana itandukanye n'abantu. Iby'Imana ivuga bitandukanye n'iby'abantu bavuga. Imana iturengere cyane. Ariko nagira ngo nkubwire ndi musoza kaka. Mbese umutima wawe utunganiye Imana? Imana iturengere cyane. Dawidi abwira Salomo amubwira ngo mwana wanjye umenye Imana ya so kandi uyikomezeho akaramata. Kuko ari Imana igenzura imitima yose ikayimenya. Ariko nuyita nayizaguta. Nuyishaka nayizakubona. Imana iturengere cyane. Nibutse umugore umwe wari ufite agahinda gakomeye, wari ufite indwara yo kuva, abimaranye imyaka 18, ngo yarafashe amafaranga ye yose yaramariye abantu, abapfumu baramumazeho utwe twose, ngo ariko umunsi umwe aribwira aravuga ngo reka njye kugerageza igisigaye, reka njye kugerageza Yesu, reka ngerageze ibya Yesu. Wahageze asanga abantu benshi baramubyiganaho, ngo aracengera aca mu bantu, ngo arangije amukoraho. Haleluya. Kwa kukanya kimukoraho isoko y'amaraso irakama. Imana itugirire neza. Yesu aravuga ngo mbese ninde unkozeho? Abantu mugishwa ambwira ngo abantu bose bari kukubyiga, nawe ukavuga ngo ninde unkozeho? Yesu aravuga ngo hari unkozeho. Haleluya. Ndagira ngo uyu mwanya umutima wawe ukore kuri Yesu. Imana iturengere cyane. Ndagira ngo uyu mwanya umutima wawe uzanire Yesu. Imana iturengere. Hari benshi bari kumubyiga. Mbese uri mu bamubyiga cyangwa uri mu bamushaka? Niye mpamvu ituma umusenga? Niye mpamvu ituma umushaka? Mbese ni amafaranga atuma usenga? Nuyabona uzamuvaho niba ari ushaka. Mbese urashaka urubyaro nirwo rutuma uyu munsi umushaka? Nurubona uzamuvaho. Mbese urimo urashaka promosiyo mu kazi? Nuyibona uzamuvaho. Icyo nagusaba ni kimwe, nuko umutima we watunganira Imana, nuko muri we habamo inzara n'inyota byo gushaka Yesu.
kuko Yesu numushaka numwakira azazana n'ibindi byose. Niwakira Imana muri wowe izazana n'amafaranga. Niwakira Imana muri wowe izazana n'amahoro wabuze. Niwakira Imana muri wowe izazana akazi wabuze. Haleluya. Kuko iravuga ngo mushaka ubwami bw'Imana gukiranuka ibintu byose muzabyongererwa. Niwakira Imana muri wowe izazana promotion wabuze. Niwakira Imana muri wowe izasobanura ibidasobanutse ku buzima bwawe. Igikomeye ni kimwe, akira Kristo. Niwakira Kristo mu buzima bwawe, umutima wawe ukamutunganira, ugatunganira Imana ubudasiba, n'abazazana n'ibindi byose. Ibibazo ufite nuko wirukanye Yesu. Intambara ufite nuko watandukanye na Yesu. Nutandukana na Yesu, ikintu cyose kizakugiraho ububasha. Iyo utandukanye na Yesu, akantu kose kakugiraho ububasha. Niyo mpamvu n'umuserebanya uguye ukavuza induru ngo ndapfuye, nuko wataye Kristo. Mani tugiriye neza. Yuri kumwe na Yesu uravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro. Yuri kumwe na Yesu uravuga ngo nyuzwe n'ubucuti bwo mu ijuru. Yuri kumwe na Yesu umugabo arakuvuga ibintu bigacika, abaturanyi barakuvuga agakizuka gashyira ukabivamo byo gusenga ukabivamo. Impamvu ikintu cyose kikugiraho ububasha nuko wataye umunyembaraga. Imbaraga zacu ziri muri Kristo Yesu. Nushaka kunesha, nushaka gutsinda, nushaka kugira kure, ndagira ngo wikomeze kuri Kristo. Imana iturengere. Ndagira ngo aho uruce bugufi dufatikanye gusenga. Wongere wisubiremo. Niye mpamvu ikibazo si ukuririmba. Ikibazo si ugufasha abakene n'ibyiza urabafasha. Ariko impamvu ituma uyu munsi, impamvu ituma umaze imyaka myinshi mu rusengero, impamvu usenga za nibature, impamvu ituma ugira gufasha ni iyihe? Cyangwa no kugira ngo bakurebe. Niba ari ibyo ngibyo, ingorano zaba wamaze kuzibona hano mu isi. Imana iturengere cyane. Ndagira ngo ahuriwe kwihagararaho, ndafashaka gufatikanya nawe gusenga. Ndashaka ko hari ikintu kiba muri aka kanya ku buzima bwawe. Imana iturengere. Jambo ry'Imana avuga ngo kwizera kuzanga no kumva. Niba hari icyo wumvise, ndagira ngo wizere. Mbese wahora gurira uyu munsi uhorana amaganya uvuga ngo Imana yarantaye. Ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo ndetse n'igishwi ntabwo gishobora kugwa hasi ngo gipfe Imana itabyemeye. Nasomye ijambo ry'Imana rirambwira ngo ndetse n'inyamaswa z'ibirarashyamba Imana yo mu ijuru irazizi. Inyamaswa zo mu gasozi Imana irazizi. Inyoni Imana irazizi. Ikimonyo cyo mu gasozi Imana izi ubuzima bwacyo. Wowe nta nturiye n'ikimonyo. Imana iturengere. Uri umuntu w'agaciro, uri umuntu udasanzwe. Ariko reka nkubwire ngo tekereza imyaka umaze mu itorero, tekereza imyaka umaze uri mu byaha, tekereza Imana ibyo byose urabikora, ariko Imana igenzura imitima igibasha kukumenya. Ndagira ngo ndangirize kuri aka kantu. Abahanga mu byo kumenya umutima bavuga ko umutima ugira ibyumba bine. Muri ibyo byumba bine ngo habamo icyumba cya mbere. Icyumba cya mbere ni uko wiyizi ndetse n'abandi bantu bakuzi. Uko wiyizi n'abandi bantu bakaba bakuzi. Ukaba uzi ko muri wowe ukunda gufasha abakene n'abandi bantu bakaba bakuzi. Icyo ni icyumba cya mbere uzwiho, wiyiziho ndetse n'abantu bakuziho. Bakavuga ko hari ikindi cyumba cya kabiri aricyo uko wowe wiyizi abandi bantu batazi. Abantu bakaba bazi ko uri umunyangeso nziza, nyamara muri wowe ufitemo ubugome. Cyangwa bakaba bazi yuko uri umugome, nyamara muri wowe wiyumvamo ko uri umuntu mwiza. Icyo ni cyumba cya kabiri, uko wiyizi abandi batazi. Mani turengere. Icyumba cya gatatu, uko abantu bakuzi wowe utazi. Hakaba hari ingeso ufite abantu batazi. Hakaba hari ingeso ufite abantu bazi ariko wowe utazi. Umuntu akaba azabwira ati wowe nyamara ufite iki kibazo, ukavuga ati ibyo simbyibonaho. Icyo ni icyumba cya gatatu, uko abantu bakuzi wowe utazi. Bakavuga icyumba cya kane gikomeye aricyo uko wowe utiyizi n'abantu batakuzi ariko Imana ikuzi. Cyo ni icyumba gikomeye cyane. Ibintu Imana ikuziho utigeziho n'abantu batakuziho. Ibyo ni ibyumba bine mbashije kukubwira. Ariko ibyo byumba byose uko bingana, Imana yo mu ijuru bifite mu kiganza irabizi. Iyo ngiyo niyo ngira ngo uce bugufi imbere yayo muri aka kanya. Iyo niyo yagushobora. Imana itugirire neza. Nta wundi muntu wagushobora. Kigongororamuco ni cyagushobora.
leta ntiyagushobora hari ibintu ubusore bwawe nta wundi wabushobora iyo myaka ugezemo nta wundi wayishobora ni Kristo wagushobora mani turengere mwegurira ubuzima bwawe mwegurira imibereho yawe niwe wadushoboye twara abanyamahane niwe wadushoboye twara abanyange sombi niwe washoboye gukaruma imijinya twagiraga niwe washoboye gukaruma ubugome twagiraga Imana tujizereye zarimba ravuga ngo ya nyota twari dufite ne wayitumaze niwe wakumara inyota y'ubusambanyi irarika kuvamo burundu niwe wakumara inyota yo kumva ushaka kwishyira hejuru kumva kuri umuntu ukome akagucisha bugufi mwemerere ahindura ubuzima bwawe mfuka mahuri dusengana imana imana itugirire neza kandi imana ikwiteho ntabwo nzi bikugoye muri aka kanya ntabwo nzi ntambara ufite muri aka kanya ariko ndashaka gusengana nawe mpamanya n'umwuka w'Imana hari ikintu Imana igiye gukora kubwira ijambo mu buzima bwawe nuva mu kivunge cy'abantu nuva mu kubyiga Yesu ukagira umutima umushaka ukagira ishaka ryo guca bugufi imbere ye nuza n'umutima wawe ukawushyira imbere ye ukawushwanyaguriza imbere ye ukavuga ngo ndakwihaye menye ko ari wowe unzi hari ibyo abantu batazi hari ibyo umugore nashatse atazi hari ibyo umugabo atazi hari ibyo nakoze ababyeyi banjye batazi hari ibyo nakoze ku kazi ariko ku kazi ntibabizi ariko menye ko ijisho ryawe rinzi kandi ribasha kumenya menye ko ibyumba byanjye uko ari bine by'umutima nubwo hari ibyo abantu bazi akaba n'ibyo batazi ariko menye kuri Imana ibasha kubikontrola ukabimenya ndagira ngo dusengane nawe ca bugufi wikwihagararaho emerera mwuka wera gira kwizera muri aka kanya ndashaka gusengana nawe hari ikintu mwuka wera agiye gukora hari ibintu Imana igiye gukora hari imitwaro Imana igiye kugutura muri aka kanya hari ubundi bwiza Imana igiye kukwinjizamo hari izindi mbaraga ugiye kwakira ibintu utabisuzugura ukabiha agaciro hari ibyo Imana igiye kubikora mu buzima bwawe wajya gutinya gupfa waba uryamye ugatinya upfa waba ugenda mu inzira ugatinya upfa mu matwi yawe ukumva amajwi y'urupfu akubwira ngo nyamara ntuzamara igihe nyamara ntuzashaka amajwi ya satana akakubwira ngo nyamara uzapfukenyutse waba uryamye nijoro ukuma amajwi akubwira ngo nyamara ugiye gupfa reka nkubwire ndashaka gusengana nawe numara kwakira Yesu Kristo ukamwikomezaho ukamwemerera ugakingura umutima wawe agatura muri wowe urongera kugira izindi mbaraga urongera kugira ibindi byiringiro urongera kugira andi mahoro amahoro utabonye mu rugo amahoro utabonye mu bavandimwe amahoro utabonye mu nshuti amahoro utabonye mu muryango uwo ni uzayaguha Yesu yavuga ijambo rikomeye aravuga ngo mbasigiye amahoro simba nkuko abisi batanga amahoro yange ndayabahaye harabaguhaye amahoro umunsi umwe buracarabura harabaguhaye reka umugabo yaguha amahoro imyaka itanu umugore yaguha amahoro imyaka mikeya ariko amahoro ya Yesu ntabwo ajya ashira urasonza ukayasonza ukayiyumvamo wambara ubusa ukayiyumvamo ubururubyara amahoro ugakomeza kuyumva uburakaza amahoro ugakomeza kuyumva umva niyo byaba bikomeye niyo wabona urupfu rugusatiriye amahoro ukomeza kuyumva ba Stefano bajya babatera amabuye bakabatera amabuye bahimbaza Imana ba Petero bajya babamba igicuri ariko bakakomeza guhimbaza Imana ikibazo ufite nuko wataye Kristo ndagira ngo ukingure umutima wawe winjiremo ndasengana nawe muri aka kanya data mu izina rya Yesu Kristo ndagushimira ijambo rye tumaze kumva muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo Jambo rya ryambwiye ngo twigishe kubara iminsi yacu kugira ngo dutunge imitima y'ubwenge kandi uri Imana igenzura imitima yose ukayimenya ndasengera uyu muntu maze kumva ijambo ryawe agaca bugufi yaba ari hafi cyangwa yaba ari kure mwuka w'Imana mugenderere ntabwo nzi cifuza agize ariko ndasengera abantu bose bakurikira ijambo muri aka kanya kugira ngo ubuzima bwabo buhinduke harabakubyigaga bakazamuka imisozi ariko imitima yabo barayikwimye bagafasha abakene ariko imitima yabo barayikwimye uyu mwanya bari bameze nk'abafarisayo ariko uyu mwanya tumaze kumva ijambo ryawe turihana mu mwanya wabo turasengera ubuzima bwabo uyu mwanya tugisenga ntihabe impinduka uyu mwanya tugisenga imbaraga z'Imana nizibahagurutse harabumvaga amajwi y'urupfu mu matwi yabo harabumvaga bibacikiyeho
barahumvaga amajwi ya Satani abongorera aha ababwira ngo ntimuzabaho, ababwira ngo ejo hanyu hararangiye, ababwira ngo ubuzima bwanyu bwararangiye. Ariko uyu munsi wa none tugisenga, reka uhinduke itangiriro ry'umunezero wawo. Ntihagire ikintu kiba mu isi y'umwuka nugira ibintu urema mu mitima y'abantu. Ndagushimye kubyumvise, kandi mwuka w'Imana hari icyakoze kidasanzwe. Turagushimye kusanzwe twumva, kandi iri jambo ryawe rizakora imirimo n'ibitangaza mu matwi y'abantu bose, ubuzima bwabo bugahinduka. Tubisenze tubyizeye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha, turabakunda. Amen.